ejo ni ejo hari umuntu nagiye kureba mu pasteri jihad mwoka byaramwe reka mbabwiza ukuri uzi ibintu bamukoreye baramuroze afite ibibyimbo umunani abifite pasteri nze na pasteri barabaroga afite ibibyimbo umunani ku bugabo barabonye se ejo izina ry'Imana umwe cyangwa barabikubwiye ukuri ku Imana nagiyeyo ejo bivuga pipise none haga pipike ko hejuru karashishu haraga pipike hejuru zaka barako buze hari urabona hasi hasi nje bimbabarira n'uko muri iki gitondo aga pipike bagabigase kwa nkakeze pasteli ndamuroze urabona kuno gitsina gabo giteye urabibona ndare hasi ibumoso hari bibiri iburyo hakaba bibiri hejuru rero ku bugabo bwuzuye noneho ku gitsina reka bari ko mbivuga ibintu narabibonye umutima urandya yarazwe nande ba yaje kwifuza mu kinyarwanda cyangwa ari gusenga naramubajije n'ese pasteli baramuroga yarozwe n'aba pasteli bagenze n'ese pasteli baramuroga ahaha yego yarivuje cyangwa ari gusenga arimo arivuza mu kinyarwanda oya hehe muri re mu mavurira asanzwe ariko narabibonye ndavuga ati ariko aroherwa sha non pastor se turamo hehe ari imihanda bamwita wa undi w'umuhanuzi bamwita Niyibishaka Theogene hey hari ubwo aroherutse kumwumva se ese nuriya umwe wahamiye ko nuze yagize ate ku bindi bimwe bya pastor Theogene ntuzenya mutesi kuri mutesi akongera kuri pastor uri wapfuye oya nibahame hamwe utwebe utugere mamugerera mabandi ntave mu mukaza ni imana mujewe you guys mureke jye mbibabwire uricara ukagenda hari ukavuga umuntu ibintu byamva hena njye ugatondobekanya ibintu bidafite aho bitereye n'aho bishingiye urumva ibyo byose rero imana ibireba abantu baba batega amatwi bumva cyane rwose abantu baba bumva neza cyane rero nuko baramuroze ubwo abasenga mu musengere nanjye naramusabye ku abantu mu musengere ara akeneye abantu aradukeneye ariko mbaze ubu noneho noneho arabyemeye ko akeneye abantu aho muba mujya guhanura ibintu ubu noneho yego ye umanika agati wicaye nk'uko uri kubivuga hanyuma ukamanura ugahaguruka ubu ari kumva neza umubabare ukuntu muri bukasubwe wahanuye ngo uriya mugabo yari yabibonye kuki ateretswe nawe ngo yarabyeretswe ibiki izina ry'Imana mwijuru uramutse umubonye ku nameza wareka none ukavuga ati ibyo ariko nareka iki reka erega singahawe undi ngo ni Ezekiyeli wirirwa basohora mu nzu kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru akaza akirirwa yicaye kuri YouTube tukaba kandi nanumvise ngo no mu itorero rye baramutenze ndaza kuza kubaza ibintu bijyanye no gutenga ari ibiki gutenga baraza kudusobanurira ariko pastor cyangwa se Niyibishaka Theogene arembeye mu nzu ntasohoka mu nzu yirirwa yicaye kuko niyo yicaye aba yicara atandaraje nyine ameze nk'umuntu ameze nk'umuntu nibo baba baza guhanura ibinyoma abahanuzi b'ibinyoma imana ibakubita ikinya mana nyagasha reka nkubwire wajya uyishyira mu mbere ntayo nshyizemo kuko ntayo mfite sibyo wize izina ry'imana jya ushyira mu mbere sibo bizana muri YouTube tukababona nuko rero bimeze naricaye rero hari ukuntu nicara umuntu nkamuhiga mu mihanda ukamubura nkamubura nkegura agatelefoni umwe bari bagiye gufunga umwe ese wa wundi ubwiriza utitira umwe watandukanye n'umugore we hari undi nabonye wirirwa uhanura arahanura namubonye mu bomboni nimba ngo yaragize ate uriya ngo yarabutse nawe yikubita hasi
Ura yarabutse yikubita hasi. Ariko muzi ikintu kitwa inkoni y'Imana. Eh yarabutse. Ntabwo Imana ica igitingo ikubite. Yarabutse yikunda hasi. Akubita agatuza hasi bihaha bireguka. Nawe rero nuko bimeze ubwo rero nuko bimeze yarongeye rero burya yarambwiye ati ntabwo uri abantu bashakaga ati bashakaga nge bashakana na Dr. Nsabi bashakana na Dorimbogo wabaye igitambo cyacu ni Dorimbogo ndambwiye ati se ko mbona amapumbu yawe areretse uracyahanura cyabasha guhanura bigakunda uyu babikunda ati rwose urabona ku isura umubonye urabona nta kibazo afite ariko ndaza kuza gushaka ibindi biganiro byo di mbyumve neza aze muko niko kazi ndibwirirwe n'ibishaka Theogene n'ibishaka Theogene niwe ndibavugaga rero ngo ni umuhanuzi wa Pastor Mutesi niwe bavugaga rero ahari amerewe nabi cyane ubwo oya nacyo turaza kuza ku kumumenya uko bimeze uko ariko kose anyways turaje mukanye twita mu telefone yanyu agera kuri 3 cyangwa 4 turabanyuriramo ikintu kijyanye na na nibintu bijyanye na element hanyuma tuze uyu munsi turaza gucurika ikibuga ho gatoya turi